Ndi Rutamizandiko rwa Sekabamba nkabibamba, sintinya kwibamba, ndagiye inka y'akabamba ari iy'imparamba, kuko mfite impamba itari iyo ku mpamba. Umuvugo Afurika mubyeyi mpore. Urahura ko magarandima Afurika, simvuga ngo nkomeretse Amerika, ndavuga ibyacu ndetse na Jamaica. Mubyeyi wabyaye abarenga kuri 5 4, nabo batubyaye turenga amamiliyoni 400. Afurika mubyeyi mpore, Afurika mubyeyi mpore. Mubyeyi watewe n'abaturutse imihanda yose, bateranye bahuruje amahanga yose, 1 8 2 4 ngo bakugabane wese, bagutera imirwa umugabane wose, kugira ngo bakunde bagucuze utwawe twose. Afurika mubyeyi wacu impore, Afurika mubyeyi wacu impore. Baragusatse cyane baragucakaza, si ibyo gusa ahubwo baranakwicaza. Abuzukuru bawe bahindurwa abacakara, bafatwa nabi nko gucana amakara, ndetse babuzwa no gucana amatara. Afurika mubyeyi wacu impore, Afurika mubyeyi wacu impore. Babonye ntaho baduhera, biga amayeri yo kuducamo amacakubiri, kugira ngo batubuze kugenda igihiriri. Turahigana turarwana mbiri mbiri, bo basahura ifeza bakatwihera akamambiri. Afurika mubyeyi wacu impore, Afurika mubyeyi wacu impore. Abana bawe bazi ko bakwiye gufashwa, kandi ibyabo nibyo bafashishwa, aho kubicunga neza ngo babyifashishwe, bikoreshwa na bwenge abibarashisha, kugira ngo abashe kubacecekesha. Afurika mubyeyi wacu impore, Afurika mubyeyi wacu impore. Yarabateranyije batana mu mitwe, baratatana bashinga imitwe y'iterabwoba ngo bace umutwe ufite intekerezo nzima zibubaka, ngo batsinde baneshe ubahaka. Afurika mubyeyi wacu impore, Afurika mubyeyi wacu impore. Abuzukuru bawe bagize akenge nka ba Madiba, Nyerere, Thomas ndetse na ba Gaddafi n'abandi nk'abo bazize gushaka ubwigenge. Abenshi bishwe biswe ibyigenge, ariko n'imfura kubw'ubwitange. Afurika mubyeyi wacu impore, Afurika mubyeyi wacu impore. Baracukuye bajyana iwabo bubaka imijyi, naho abawe bica inda bakamena umujyi, kubwo kubura ibyo barya n'iyo bajya, kubwo kubuzwa amahoro na ya ntiti yaje isahura itwara ikubita nta miti. Afurika mubyeyi wacu impore, Afurika mubyeyi wacu impore. Abawe babura icyo barya bakambuka iyo, ariko bapakirwa butwara iyo bagaruwe ino, bagarurwa n'uwabatwaye utwabo, akabasubiza aho yacucuye iwabo. None ubwo nta somo bize ubwabo. Afurika mubyeyi wacu impore, Afurika mubyeyi wacu impore. Bakomeje kudutatanya kugira ngo tutabarwanya, bahugire mu gukusanya, baduteza amasanganya n'inzara byenda kuduhwanya. Afurika mubyeyi wacu impore, Afurika mubyeyi wacu impore. Iyo avuye iyo azi ino, nta kintu abazwa n'abino, aza yisanga nk'uwino, akakirwa neza agahabwa wino, kandi ntabazanywe n'ubusa. Afurika mubyeyi wacu impore, Afurika mubyeyi wacu impore. Ariko iyo ugiye uvuye ino, usabwa ibisobanuro hirya no hino, byabura ukagarurwa iyo uva ino, kandi bo ntawe ubabaza, hataho ngo atabababaza agakoma rutende. Afurika mubyeyi wacu impore, Afurika mubyeyi wacu impore. Abawe nitudahaguruka tuzaguma turebe ibiguruka nk'abatazi iyo baturuka, tunigwe duhezwe umwuka, dutindahare duhezwe ku isuka. Afurika mubyeyi wacu impore, Afurika mubyeyi wacu impore. Nta bufasha dukwiriye, ubufatanye nibwo dukwiriye, ngo umwe utazi kwirwanirira nta nubwo akwiriye kuririrwa. Tumenye ubwenge duhaguruke. Afurika mubyeyi wacu impore, Afurika mubyeyi wacu impore. Abawe tuzatanga ibitambo bikuru ari byo mirambo, dukunde turwanye ubusambo kandi twirinde utugambo, twemere twicumbe utubando. Afurika mubyeyi wacu impore, Afurika mubyeyi wacu impore. Ubu byahinduye inyitoreo, nibyo byiswe neo, kuko byagizwe ubwiru, ariko turabona turareba, dufatanye twirinde kwiheba. Afurika mubyeyi wacu impore, Afurika mubyeyi wacu impore. Ubuvanganzo nyafurika buzazamura Afurika, tuzahure twimurike ubwo tuzaba twibuka ahahise twaratsinze dutengamaye iwacu muri Afurika. Afurika mubyeyi wacu impore, Afurika mubyeyi wacu impore. Yari umuhungu utagira ubwoba kandi akabugira. Nkunda gusenga no gutaramira umubyeyi Bikira Mariya utagira inenge. Aka.